birumvikana ko abakinga bakeneye ama match nk'aya ngaya ari ku rwego rwiza abaha challenges ngira ngo rero yani byiza turebye kuri mentale yabo birumvikana kugerageza ku kurwana watsinzwe birumvikana no ku nubyo twatangiye navuga ko butari bwiza ariko yabyo byose nyine nico cyiza cya kimikino nkingi niho honye nubibonera kuko mu manota biba ari ibindi ariko ngira ngo nta kintu navuga kirenze icyo ngicyo ari ndi muteganya hagatanga cyane ko champion igiye guhagarara igihe ya turayifite ku wa gatatu tuzakina na vision twagomba gucana na yura ku wa mbere ariko byahindutse ku munota wa nyuma kwita kibonetse songira ngo rero turagumana gahunda ya vision ku wa gatatu hari nibyavuzwe ko Rayon Sport nayo mwari gukina ariko polisi yayanze kuri kwabyo n'ukuri nawe urabibona nyine ntago wakina ku wa gatanu ngo wongere ukine ku wa gatandatu ubwo nawe ugisubizo ngira ngo wahita ukiha niba baradutekereje ni byiza ariko nanone ntago baba bazi ngo twe dufite izihe gahunda ntago twari gutegereza ngo Rayon Sport izadusaba match nkuko babitekereje natwe twe twatekereje ibindi kandi ngira ngo biragaragaye dukinye ku wa gatanu basabaga ku wa gatandatu urumva rero ko automatiquement bitari gushoboka guhagarara kwa championa ukwezi nabwo mufite abakinnyi mu ntamba n'undi mu mavubi commentaire yanyu mbere na mbere hanyuma ubundi bavuze ngo abasigaye bakine cyangwa se ababyifuza nubwo bafite abakinnyi mu kipe y'igihugu bakine mwebwe ntimuri tayari kuba mwakina ariko banze utubwire ku guhagarara kwa championa muri rusange ingaruka ku bakinnyi kubatoza kuri ruhago ngira ngo ntago ndi buvugire abantu abandi benshi cyangwa se mu ekipe 16 birumvikana ko twese twari kuzakina niba tunahagaze ubwo tuzahagarara twese nta bazakina ngo abandi bicare ubwo urumva ko byaba byiza zaba ingaruka mbi cyangwa nziza ngira ngo twese zizatugeraho ngira ngo rero ntabwo ndi umwanya mwiza wo gusubiza ikibazo cyasubizwa wenda n'izindi nzego zitari njyewe bonere ko twabonye nyine ku ruhande rwa polisi nk'uko mugenzi wanjye yarabivuze ukurikije wenda abakinnyi usigaranye bavuze ngo shampiyona ikomeze mwebwe mwiteguye kuba mwakina ubwo tubabitegereza tukareba ko si ntago nabikwemerera ngo bavuze ko sinzi niba bazabivuga simbazi niba ari abahagaritse niba aribo bazavuga gutyo nanone simbizi ngira ngo rero tureke ku wenda kwihuta cyane mu makonkirizyo y'ibintu kadutegereze igihe kizatubwira twese turahari ngira ngo ibivugwa ni byinshi twabitega amaso cyangwa se n'amatwi byose hategeka imana boneri ko twabonye muri staff atoza umunyezamu abanyezamu yinjiye muri staff aya boneri adusaba imyitozo arimo aritoza gusa bisanzwe ntago kandi yaba ari umutoza w'abazamu kandi na Jabira hari ngira ngo nawe urumvikana ko bitashoboka sasa umukino wagiye tututi eti nani polisi niyo yateye intambwe idusaba umukino twemera ko tugomba gukina kuko twari twamaze no kumenya amakuru ko shampiyona isa nk'aho jorni ya gatandatu yahagaritswe natwe turayemera ko twari tumaze icyumweru twitegura amangaje hari iyindi muri bukine hagati aha turasubira Igisenyi imyitozo irakomeza nk'uko bisanzwe turimo gutekereza gukina hagati ya Musanze cyangwa na APR ko nayo yaragerageje kutuganiriza ko twakina match tugomba gukora imyitozo tunakina match head coach Mailo ko tutamubonye coach yari yagize ibyago muri famiye y'i Bujumbura yari yagiye i Burundi amaze icyumweru adahari nakomeranyije ikipe nkoresha imyitozo ariko nayo ko cyumweru azaba yaje Desai ko tumubona nk'umutoza nta gikino Desai yari afite ikibazo cya Deshirire na match ya APR nayo yakinnye namwitabaje nk'umusinya kugira ngo dufashanye bura ntabwo biba byoroshye mutoza ibibazo byari biri muri ikipe ya Etincelles bye cyane cyane bijyanye na mikoro mugahagarika imyitozo ubu twavuga ko byamaze kuba byakemuka ama ekipe yose afite ibibazo bya mikoro niyo wacu n'ibyari byakemuka ariko turagerageza kubikoreramo ubuyobozi buturi hafi n'akarere wenda ibibazo bizagera aho bikemuke Promosiyo gura ikibanza cya miliyoni 2,800,000 Bugesera hafi y'ikibuga cy'indege utombora ikindi miliyoni 6 Nyamata mu mujyi na Kabeza miliyoni 19 kuri kaburimbo bigereho na Marshall Real Estate.